Ndanezerewe cyane kandi nejejwe no kubasuhuza mwese mu izina rya Yesu. Ikindi cya kabiri kinejeje ni ukubakira mwese hano ku kiganiro cyacu cy'ijambo ry'umunsi mugezwaho na Jose kuri Pure Gold TV. Umutwe w'iki kiganiro uratubwira ngo Yesu niwe umara inyota. Reka turebe ukuntu Yesu amara inyota, wenda ntiwaba ubizi. Aya magambo turayasoma mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 4, turahera ku murongo wa mbere, ariko ndavuga muri make. Umunsi umwe Yesu yafashe urugendo hamwe n'abigishwa be bava i Buyuda berekeza i Galilaya. Akigenda yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya. Yiyumvamo, iri jambo kwiyumvamo, impamvu yiyumvisemo ni uko hari misiyo yari afite. Yumvise ko hari misiyo agomba gukora hariya i Samariya. Yiyumvisemo ko agomba kunyura i Samariya, ntiyakomeza ajya i Galilaya, ahubwo akigenda ageze mu nzira yiyumvamo muri we, yiyumvamo Umwuka Wera. Hari igihe nawe agukoraho, we mwene data, we mukozi w'Imana. Hari igihe ugenda wagera mu nzira ukiyumvamo ko ugomba kwicara, ukiyumvamo ko ugomba kujya gusuhuza umuntu runaka. Umwuka Wera niwe utuyobora. Umwuka Wera wari muri Yesu, kandi Yesu ni Imana. Akiri hano mu isi yari Imana, kandi n'ubu ni Imana, kandi ari n'umuntu wuzuye. Yiyumvisemo ko agomba kudeviya urugendo, akaba ahagaze akaruhuka, noneho akanyura i Samariya, kuko hari misiyo yari afite, hari misiyo yumvaga agomba gukora yihutirwa. Reka turebe iyo misiyo iyo ari yo. Dusoma ko Yesu yaje ngo kunanirwa cyane, kuko hari mu ma saa 6, hari mu ma saa 6 ananiwe cyane. Urabona bagendaga n'amaguru, nta modoka bari bafite nkatwe iki gihe, bagenda n'amaguru. Icyo gihe kandi hariya bari hari hashyushye cyane. Bigeze saa 6 yari ashonje, kuko Yesu yari umuntu kandi afite n'inyota. Icyo gihe rwose ngo byari bikomeye cyane. Reba kugenda n'amaguru urugendo rurerure, byari ngombwa ko yananirwaga. Noneho ngo aza kwicara araruhuka. Aho yari yicaye hari iriba abantu bavomagaho amazi. Aho bari muri iyo tawuni y'i Samariya hitwaga Sukara, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Yesu ngo akigenda, iri jambo narigarukaho, ngo yiyumvamo. Yesu yiyumvamo, iryo jambo kwiyumvamo uritindeho cyane. Yiyumvamo ko agomba kudeviya, aragenda agera i Samariya. Wavuga uti impamvu ni iyihe ko nabivuze? Hari Umusamariyakazi wari uruhijwe cyane mu bugingo bwe. Twabisoma ku murongo wa 7. Ngo Umusamariyakazi aza kuvoma, Yesu aramubwira ati ntutuzi two kunywa, ntutuzi two kunywa. Umusamariyakazi aramubwira ati ko uri Umuyuda wa mugabo we, cyangwa Umusamariyakazi uransaba amazi ute? Icyo ni ikiganiro bagiranye. Icyatumye abaza atyo ni uko Abayuda banenaga Abasamariya. Abayuda n'Abasamariya ntabwo bumvikanaga. Ni nko hambere abantu bajyaga banena Abatwa, ndetse no mu Buhinde hari ubwoko abantu banena budakorwaho, badasangira n'abandi. Iki gihe ibintu byo kunena byaje kera. Nawe uwo Musamariyakazi yarimenye, aravuga ati mwebwe Abayuda muratunena, none uransaba amazi ute? Ariko Yesu si cyo cyamugenzaga. Yesu yari Imana, ariko Umusamariyakazi ntiyamenye ko Yesu ari Imana. Yari umukiza utanga amazi y'ubugingo, umara inyota. Ariko Umusamariyakazi icyo gihe ntiyabimenye, yagize ngo ni Umuyuda nk'abacu. Yesu aramusubiza ati iyaba wari uzi impano y'Imana wa mudamu we, yaba wari uzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we, yaba ubimenye nawe umusabye amazi y'ubugingo, umusabye. Iyo umenye uwo ndi we, iyo umenye ko ntari Umuyuda nk'abandi uzi, abo ngabo babanena, iyo umenya ko ari njye mukiza, come on, iyo umenya ko ari njye utanga amazi y'ubugingo, wayansaba. Ikishimishije ni uko byatinze uyu Musamariyakazi. Akaza kumenya Yesu uwo ari we, akaza kumenya yuko ari umuhanuzi, akaza kumenya ko ari umukiza. Byafata igihe ngiye kubisoma byose, ariko harimo ikintu cyo gushima uyu Musamariyakazi yaje kumenya Yesu uwo ari we, yaje kumenya itandukaniro ry'Umuyuda usanzwe ubanena na Yesu umukiza waje gushaka abanyabyaha, waje gushaka abo banenwa, ahubwo ngo abakureho uko kunenwa, ngo akureho icyo gisika cy'abantu banenana, ngo akureho ubwo bwanzi, ngo akureho iyo diviziyo. Icyo nicyo cyashimishije, nicyo kishimisha n'uyu munsi wa none, ni uko uyu Musamariyakazi yaje kumenya Yesu, akaza no kumenya agakiza, agahambuka, akihana, akareka ba bagabo batanu batarabe, akagenda agahamya, agahamiriza abo baturanye muri wa mudugudu aho yari atuye, muri ya tawuni ye, muri hahandi yari atuye, abandi nabo bakaza bakirebera Yesu, nabo bakamenya umukiza. Haleluya! Nanjye ndashaka kuguhamiriza uyu munsi wa none ko nanjye nahuye na Yesu, nahuye na Yesu mu muryango wanjye, nahuye na Yesu aho nari ntuye, yaje nanjye turahura, ampaye amazi y'ubugingo, nanjye nshira inyota. Uyu munsi wa none njyewe Jose nshaka gukorera Imana, numva aricyo kindrivingamo, numva aricyo kintu kingendamo, numva aricyo kintu kinyirukamo, numva nshaka gukora umurimo w'Imana, numva iby'isi nabiteye umugongo. Icyo nshaka no gukorera Umwami, icyo nshaka no kubwira abandi, kuko iki namenye, uyu wamaze inzara n'inyota, uyu nguyu ni wenyine wamuhaye n'ubugingo buhoraho. Uyu Musamariyakazi yamenye Yesu, amuha n'ubugingo buhoraho, ngo ntabwo yongeye kugira inyota ukundi. Haleluya! Nanjye nkimara kwakira agakiza mfite imyaka 13 kugeza uyu munsi wa none, ntabwo nigeze ngira inyota, nashize inyota. Yesu yamaze inyota, ndabihamya n'ibyanjye, yamaze inyota. Niyo mpamvu uzumva nkora muvuga ngo Yesu nanjye yaranshimishije, yamaze inyota. Narondogora ndagira ngo nkinira aha nkubaza nti ese wowe uri hehe? Ese uri hehe? Ese urumva ufite inyota, inzara n'inyota, ngo usange Yesu akumara inyota? Ntabwo amafaranga urimo ushaka wirukankamo ariyo azakumara inyota. Ni byiza tuzayabona, turayakorera twese, ariko ntamara inyota. Ikintu cya mbere, banza ushake Yesu, numara kumubona arakumara inyota, ndetse na bwa butunzi ukeneye, n'aya mafaranga ukeneye yo kugutunga azayaguha, ya minerivare y'abana, bya bindi byose ukeneye azabiguha, kuko niwe umara inyota. Bya bindi byose waba ufite inzara n'inyota, niwe ubisubiza, niwe ubikora, niwe navuga ipfundo rya byose, niwe fondasiyo wacu, niwe twubakaho, niwe rutare rwacu, niwe tumara inyota, niwe riba ridakama. Imana ikugirire neza. Niba ushaka kumenya agakiza, ni ukuri Imana iguhe umugisha. Iki ngiki nicyo nari nkuzaniye, inkuru nziza, inkuru nziza yatumye Yesu Kristo adeviya, ntiyakomeza urugendo rwo kujya i Galilaya, ahubwo aradeviya ajya i Samariya, kuko yari afite inkuru nziza y'agakiza yo kumara inyota. Yagombaga kubwirira Umusamariyakazi wari uruhijwe no kuba indaya, wari uruhijwe no kumva ko anenwa, wari uruhijwe n'ibindi byinshi batarondogoye hano. Haleluya! Uyu munsi wa none niba hari ibikuruhije, Yesu arakumara inyota, aragushaka umunsi wa none. Imana ikugirire neza, mumbabarire mvuze menshi, ariko mba nezerewe nanjye yamaze inyota Yesu Kristo. Niyo mpamvu mukubwira uyu munsi wa none naramumenye, nawe mumenye, kandi urangiza umubwira abandi, kuko uriya Musamariyakazi yamaze kumumenya ngo agira ate, aragenda abwira bene wabo, abwira abandi, nabo baraza baramwakira. Gutyo ubutumwa bwiza burakomeza, natwe butugeraho. Nawe buvuge, numara gushira inyota ubwira abandi. Imana ikugirire neza. Ndangirije aha, kwifuriza umugisha w'Imana, kwifuriza gutangira ukwezi kuza kwa gatatu ejo hazaza, kandi dushima n'Imana babanye natwe muri uku kwa kabiri, tukaba tugushoje mu mahoro. Reka dukomeze tuyishime. Mana Data, turagushimye ko wabanye natwe muri uku kwezi kwa kabiri, kandi ukaba uzadutangiza ukundi kwezi kuza kwa gatatu ejo tariki ya 1, kandi tukazakomeza kugukorera no kuguhamya no kubwira abatakuzi, gutyo bagashira inyota, bakaruhuka nk'Umusamariyakazi, bakaruhuka nka Jose, twese tukaruhuka. Ni ukuri abaruhijwe. Urakoze Mana kubyumvise ko watugiriye neza. Byose mbisabye mu izina rya Yesu Umwami wacu, byose mbisabye mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen, amina. Urakoze mwene data gukurikira ubutumwa bwiza, ijambo ry'Imana. Numva rigufashije, ufashishe n'abandi. Be blessed. Bye bye. Hallelujah, hallelujah.